muraho neza nshuti zanjye, mumeze neza, ariko nyine mumeze neza kabisa. Umutima nama wanjye urimo urambwira yuko mumeze neza kabisa, nta kibazo mufite. Ni byiza cyane, ni iby'agaciro kuba mumeze neza, nanjye meze neza. Iyi ni Habibu TV 250. Mushimira wowe wakoze subscribe, mushimira wowe wafashe igihe cyawe kabisa, ugafasha umwanya wawe ugakanda kuri subscribe. Ni iby'agaciro kabisa, niyo mpamvu nyine mbanje hano ngo mbashimire kabisa, kubera yuko muri abantu bagaciro. Wowe udukurikira uri mu Rwanda, nawe udukurikira uri hanze y'igihugu cyacu, mwese nizere ko mumeze neza. Wakibaza ngo uyu munsi se mbazaniye iki? Uyu munsi mbazaniye reaction cyangwa se reaction ya TikTok. Ni aka video nakuye hano, ariko gusa karashekeje kabisa, karagusetsa ushwanyuke, karagusetsa kabisa uturagurike. Umuzi wa muhungu bita Isa Sanyboy, ngira ngo niba ari Isa Sanyboy, nukunda kuvuga ngo nashwanyaguritse, ngo naturaguritse. Nawe rero iyi video kabisa iratuma ushwanyagurika cyangwa se uturagurike. Ntabatindiye, reka ntakineho gakeya, ubundi niturangiza tukarebe. Niturangiza ndakubwira agakuru gatoya kabisa naguteguriye kajyanye n'iyi video. Twagiye kabisa. Hello. Hola, Carlos. Hello. Guys, urabibonye se? Ngira ngo rero agakuru naguteguriye kajyanye n'aka ka video. Urabona ko kano ka video kabisa karashimishije, karasekeje, ariko inkuru iherekeza iyi video nshaka yuko tunaganiraho gato, tuzajya tunanyuzamo tuniganire, kuko burya nta kintu bitwaye. Ahangaha tugomba kuruhuka, ahangaha tugomba kuvuga ibihari. Nshuti yanjye, uribuka cyane cyane abantu nyine dufite imyaka yigiye hejuru, abantu mufite imyaka nk'iyanjye, abantu bafite guhera ku myaka 30 kuzamura, murabizi neza yuko cyane cyane abantu bavukiye mu cyaro, murabizi yuko hari igihe umutipe yavaga mu cyaro akaza nk'i Kigali gushakisha ubuzima, nyine yaje guhiga cyangwa se yaje gusura bene wabo. Bitewe nuko mu cyaro aho twakuriye, ibi bintu by'amasitati cyangwa se ibi bintu bita za maneke, bya bindi bajya bambika imyenda, murabizi mu cyaro kubibona byabaga bigoranye cyane. Hari igihe umutipe yazaga akaza i Kigali, sasa yagitunguka, wenda tubare wenda avuye mu ntara y'Iburasirazuba ahingukiye i Remera. Murabizi ko sasa i Remera kabisa habaga ibintu twakita za maneke, nyine bamanikaho imyenda, usibye ko ahantu hose byarahageze. Umutipe agasohoka muri gare direct agahita abona maneke ahantu ihagaze, bayambitse imyenda, wenda ni umukobwa. Murabizi ukuntu kabisa ziriya maneke iyo bazambitse ubugira ngo ni abakobwa beza ndetse bibyuki kabisa. Si wabonye ko harimo n'abafite za nyashi, amatayi sinakubwira. Ahubwo ikibazo nibaza, ziriya maneke ubundi kuki bazise maneke? Ese wabuzi ahantu ririya zina maneke ryaba ryaravuye? Njye ntabwo mbizi, ndacyakora ubushakashatsi. Nawe uramutse uzi ahantu izina maneke ryavuye wambwira. Reka nikomereze ngaruke, nanjye mba navuze narondogoye, ariko nyine nizere ko umuntu umurikiye atandambirwa, nizere yuko umuntu umurikiye atarambirwa n'ikiganiro, kubera yuko ndajya ngerageza gukora ibiganiro bigufiya. Sinshobora kurenza iminota 10, kubera yuko abantu benshi nabonye mudakunda ibintu bibarambira. Rero niyo mpamvu nanivuze ngo ntabwo nzajya nkora ibiganiro binini cyane, nzajya ngerageza nkore ibiganiro bitoya kugira ngo twihutishe, kubera yuko igihe kirahenda. Niba wafashe umwanya wawe wo kundeba, byibuze undebe iminota mikeya, ujye
no mu kazi kawe. Nizere ko ariko wakoze subscribe, niba warayikoze nabyo ni byiza cyane, ariko hari akandi kantu nkusaba, gerageza ujye ujya muri comment utwandikire, gerageza ujye ahantu handitse like ukande like, n'ibinarimba kabisa niba hari abantu muziranye, hari abantu ushaka ko kino kiganiro cyageraho, ukoreshe ya kabisa usharinge ikiganiro. Nibyo mbisabiye kandi ndabizi nta kintu mwanyuma kuko muri inshuti nziza kabisa. Nibyo agaciro kuba mbafite kandi nibyo umunezero, bitewe nuko kugira abantu bangana gutya ntabwo byoroshye. Aba subscribe barenga 1000 kabisa, ni ukuvuga ngo ni abantu benshi, utabihaye agaciro nawe waba uri intashima. Twikomereje rero na ka gakuru kanjye kugira ngo rero kabisa ibintu bigende neza. Reka nanone ngaruremo ka video gatoya, ubundi nkomeze n'agakuru aho naringeze. Aho naringeze murahibuka, muze kunyibutsa nibagirwa, ndabizi iyi video ishobora kundangaza, ariko se mbere y'uko ugenda harya naringeze ku musore aturutse wenda muri gare, arimo aramanuka ageze ku mashopu aho za maneke ziri. Twagiye rero sasa, ubundi nze nkomeze n'inkuru yanjye. Guys, rero hari igihe umutipe yabaga nyine yivire mu cyaro, akigera ku mashopu nyine akabona za maneke zambaye neza, zisa neza, we ntiyumvishe ko ari maneke kubera yuko nyine ntabyo yabaga azi. We agahita yumva yuko tayari ari umuntu uhahagaze, wenda se nushinzwe kwakira abakiriya cyangwa se ni nyiri shopu. We agahita agenda akaza yirukanga n'ibikuraje byinshi kabisa. Murabizi mu cyaro bigirira umuco wo gusuzanya, agahita aza ngo muraho, cyangwa se akamuyambira, yayambira yamaneka akabona ni mushubije, akayikomanga ati we ati sister, maneke ikamujyana sini, ikakomeza ikikorera ibyayo. Sasa noneho umutipe we akavuga se uyu mujyama, uyu mukobwa umuntu avugisha, uyu mukobwa umuntu asuhuza namusubize. Abakobwa bo mu mujyi rero umanza birata ati yewe mukobwa, ati ndarangisha, wamubari ukandangira ahantu bita kwa Rwahama ko mvuye mu cyaro, kandi ko ari umuntu muvandimwe uriyo ngiye kurebayo, wandangiye kwa Rwahama ngo ni hehe. Agategereza yuko kabisa stati cyangwa se maneke yamusubiza, agaheba akagenda avuga ngo abantu b'i Kigali barirata, ariko atari yasobanukirwa neza ko ari maneke. Rero uyu mutipe nawe nk'uko nari mbivuze, murabona yuko inshuti yanjye yahagaze agomeza areba iyi stati. Urabona nyine uburyo ki bayibumbye, bayikoze mu buryo bugaragara yuko nyine irimo irasuka amazi, iteruye akabindi, irimo irasuka amazi mu kandi kabindi. Noneho jyama we yararebye aravuga se ahubwo ndibase yatekereje gute. Njyewe rero ukuntu ntiyekasha ko yaravuze ati rero ati uyu mukobwa uhagaze hano uteruye akabindi, wanitse amabere ku karubanda, utinyeganyiza, ese uyu muntu we ni gatike. Urabona ko yarahagaze aramureba neza kabisa, areba ino stati mu buryo bwose bushoboka, ndetse mu mutima bashaka kuba yarimo arwana n'ibintu byinshi, kubera yuko murabona ko hano kwihangana byaramunaniye. Biba ngombwa yuko atera intambwe gake, arazamuka, areba ino stati mu maso. Nyuma kwireba mu maso kwihangana biranga, noneho akantu kanyishe kabisa, kandangije kabisa, nukuntu yagiye agahita akora kwibere kabisa, eragiye arakanda ngo guys, aba batipe gusa nyine babikora mu buryo bwa comedy. Ntabwo ari kuvuga yuko aba abiyobewe yuko ari stati, ariko nyine abikora mu buryo bwo kugira ngo asetse abantu, kandi koko nibyo intego ye aba yayigezeho. Kubera yuko yataza gukora bino, nanjye ntabwo nari bufate akanya kangana gutya hafi iminota 10 irenga ndimo ndavuga kuri kano ka video. Urabona yuko kabisa nabahanga baba baduhaye ibyishimo kabisa. Buri abantu niba duha ibyishimo natwe
like tujye tubashimira. Ese nkubaze njyewe hano kuri Habibu TV 250 ubona bimeze biti? Niba ubona ibintu ari sawa, niba ubona kino kiganiro kabisa ari cyiza, wakandika muri comment ukatubwira ukuntu ubibona. Ariko nkusaba kora subscribe, nkusaba kora share, like, comment. Nibiba byiza rero nujya no kuri video ujye ugerageza ureba video byibuze uyirangize, kubera yuko nabwo uzaba udufashije. Ndimo ndabasaba, ndabizi muri inshuti nziza, nta kintu mwanyima. Uyu munsi rero reaction y'uyu munsi yari yo kuraka ka video. Niba rero iyi ni episode ya gatatu, nakoze episode 1 nkora episode 2. Niba utarazibonye ngiye gushyira link hano hasi kabisa muri hano hasi mu kiganiro muri description y'iyi video, uze kurebamo link urebe na reaction episode ya mbere ndetse na episode ya 2. Wakoze kubana nanjye, wakoze kumurikira. Duhure muri video ikurikira. Ciao ciao, ndabakunda kabisa, kandi Nyagasani akomeze abandebere icyoroshye. Niba ari iki simbizi, ariko nyine abandebere icyo ngicyo. Ciao ciao.